twanzurire kuri muri yo muri Kigali Today ivuga ko ribu yataye muri yumba abantu batanu bikayonza bakwizaga ibihuha kwisirangiye kwisirangiye urwego rw'ubugenzacyaha ribu rwatangaje ko abantu batanu rwataye muri yombi barimo abagore babiri n'abagabo batatu bakekwaho icyaha cyo kurwanya ububasha bw'amategeko ndetse n'icyaha cyo kwirengagiza inshingano z'umubyeyi cyangwa umwishingizi nta mpamvu yemerera ko biyomoye ku itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi kandi ngo uretse kubikora ubwabo ngo banabishishikarizaga abandi baturage bababwira ko isi irangiye igeze ku iherezo isi igeze ku iherezo isi irangiye ati amakuru yaje kugaragara ko bagenda bashishikariza abaturage gukura abana mu mashuri ko nta mpamvu yo kubajyana ndetse ko nta n'impamvu yo kubishyurira mituweli kubera ko ngo isi igiye kurangira akisavira mu kwanzura iyi nkuru umuntu yakwibaza niba aba bantu bavuga ko isi igiye kurangira batajya basoma ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya benshi banatunze kuko nko muri Matayo 24 haragera hati ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawe ubizi naho baba bamarayika wo mu ijuru cyangwa umwana keretse data wenyine naho mu byakozwe n'intumwa ho hakagira hati arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yageneye n'ubutware bwe wenyine hanyuma rero bakatura bate ku isi irangiye kandi atari ibyabo bo ngayo nguko kumenya iby'imperuka cyangwa se ibyo kurangira ku isi si ibya muntu ahubwo bizwi n'Imana yonyine yayiremye ni nuko twanzuye tubashima cyane kuba twabanye muri iki kiganiro ngewe nitwa Nyirarukundo Xavera ari kumwe nanjye Jean Daniel Sindayigaya mugire ibihe byiza mwumva Radio Rwanda nawe utaha ciao ciao atresa batamesaje